Ugomba kwambara utuntu turi sexy, turi sexy tubakurura, eh? Eh? Ukambara utuntu nyine nk'umuseriveri. Urabona ko ariyo museriveri mfite usobanutse. Mabuja, ariko nawe ubona ko ahantu naturutse atari kure, kubona ntabyo nahita. Ibyo by'ahantu waturutse rero, I don't care. Icyo nshaka ni uko unshimisha. Sinakubwiye ko nta kibazo? Hari n'utundi hariya mu kabati, hari utundi tuyishime, urakabona kudukora neza comme ça, ukakazinga neza, sibyo? Umukiriya wese ufite inuze, eh? Urabona ibintu ndi gukora, kubibona ibintu ndi gukora, ukamufata gutya, ukiga kumufata neza, ukamufata gutya. Urabibona, ukamuhanagura, ukamumeza neza, ukamugira neza, ukamugira neza. Uko mbigukoreye niko nshaka ko ubikora. Ese Nadia, bite? Ni byiza. Bimeze gute mu kazi? Byiza ntayo. Ya masoni yawe se bigeze he mu bakiriya? Uracyafite umuntu w'isoni? Nta masoni ntayo, ahubwo nyisigaye ntera abakiriya isoni. Basigaye batera. Wow, urumva ko ari byiza ko haje. Urumva abakiriya ba hano nabonye baba baje baturutse kure, baba bananiwe, sibyo? Ufite kubaganiriza, ufite kubitaho. Hari ibikoresho bimwe na bimwe hariya wabonye ko narabizanye, sibyo? Narabiguze, birahari, ukajya ubitaho. Waje afite utwuya, ukamuhanagura. Nzaguhubwira, nzakwereka ukuntu uzajya ubigenza. Nta mukiriya, abo bagomba kwisanga hano bakabona nk'aho hano ari iwabo. Izindi mbogamizi wambwiye wari ufite byagenze gute? Imbogamizi nyine n'ubundi ziracyahari. Abakiriya babaye benshi, mba nkeneye nyine umuntu wamfasha mu kazi. Ukeneye undi museriveri. Ariko ubundi uriya mupaturo wari wambwiye ngo aranzanira abandi bakozi babiri, ndaza kumuvugisha, sibyo? Ndaranguhaye igisubizo. Hama ejo bundi nabonye wari ufite abakiriya benshi. Eh? Ejo bundi twari dufite abakiriya benshi benshi nyine. Urabona turi no mu gihe cy'imipira, bari barimo baradusaba ko nta kuntu twazajya tubereka umupira. Rero ikintu cy'umupira, ejo nzaba nayizanye. Ejo umupira uzaba uhari, Imana nimfasha n'abaseriveri ndarara mubonye. Ndahamagara uriya muntu mubaze neza, ndarara mubonye, ndaza kubikora. Sibyo? Hama ngaho mbwira ikibazo washakaga kumbaza. Nyine ikibazo cyari icyo ngicyo nyine cy'umukozi. Hari n'abandi bantu nyine baba bavugana ku kuntu twazana ikimansuro hano, ngo dukora neza, imikorere barayikunda, nta kibazo, ariko bakeneye nko muri weekend kujya babona abantu babasusurutsa nyine. Ikibazo cy'ikimansuro ese urubyiruko kibakwira hano byabura? Biri mu nzira. Iki cyumweru na iyi weekend tujye gutangira, byose biraba bihari. Umupira ubabwire, kandi nyine jya ugerageza ubiganiriza abakiriya bawe, batuzanire abandi bakiriya, sibyo? Kugira ngo ahantu hacu hamere neza, haryohe. Urumva no kuba bakigaruka ko hari serivisi mba nabahaye batabona ahandi. Kandi ukagerageza ukajya wambara neza, eh? Aya mapantaro sinyashaka no mu kabari, sinyashaka hano kwa Kibakwiriye hakora abakobwa basobanutse kameme. Ntabwo uzajya imbere y'umukiriya wambaye iki kintu kimeze gutya, wambaye ipantaro, eh? Ugomba kwambara utuntu turi sexy, eh? Turi sexy tubakurura, eh? Eh? Ukambara utuntu nyine nk'umuseriveri. Urabona ko ariyo museriveri mfite usobanutse. Ntabwo mbizi abandi, abakiriya bamaze kukumenyera, ntabwo nzi abandi bazanzanira uko bameze. Ugomba kuba sexy, eh? Ukajya, eh? Wanje, ariko nawe ubona ko ahantu naturutse atari kure, kubona ntabyo nahita Ibyo by'ahantu mbishobora. waturutse rero, I don't care. Icyo nshaka ni uko unshimisha. Sinakubwiye ko nta kibazo? Ndabizi. Ukomeze umbere umwana mwiza. Waje ufite ubusoni, wigira nyiranuze, sibyo? Ese reka nkubaze, Kibakwiye, nta kuntu wazashaka bya birahure bya plastique bitameneka, ko ibindi hano iyo bamaze gusinda babimena? Ako se ibibazo by'ibirahure nzabigenza gute? Ukeneye harya ibirahure bingahe? Wenda ukangurira nk'amaduzeni nk'abiri. Nimugoroba ndaje mpamagare. Ibinini n'ibitoya. Ndaje mpamagare wa muhungu abizane, ariko umenye neza ko ibirahure bizongera kubura cyangwa bikangirika, uzajya ubyishura. Ariko ukagura bya plastique kuko biriya biriya bigize byiza birebire cyangwa hano kuzana dutoya. Biriya bya Uze kuma plastique akaliste hari k'ibintu ukeneyemo hano. Uzaza kuma akaliste k'ibintu bikenewemo hano, barabizana, birara bigeze hano. Aka kabari kanjye nshaka ko aha hantu kuri uyu musozi wacu Kankubaze mabuja. Nshaka ko aha hantu hagira Nzabere nkubaze. agatandukaniro k'utundi Ko tubari. hari abatipa, ko hari abagabo baba bambaza nyine ngo mbahe nimero yawe nyine bagushaka, njye nyibaha? Iyo. Bazajya batwinjiriza, bazajya baza bamenere. Byanze bikunze ntabwo mbizi, muzaganira nawe reka, ndakwizera. Nta kubaganiriza birenze bindi. Icya mbere ni gutya. Nyine njye nakubazaga niba nimero najya nzibaha. Bazajya bameneramo. Ese ubwo narabibabajije? Byanze bikunze iyo baje Icyo dushaka ni abakiriya beza batwinjiriza, sibyo? Iyo baje, hari umugabo bambwiye utaha mu nce z'iriya, ngo niba ari hagana hehe ma, niba ari kuri 40 y'Abanyabyondo, ngo nyine ngo ni umukire, iyo aje hano nyine agura. So. Ndumva bihagije, sibyo? Uzabazane. Njye nakubwiye uko unzaniye abantu, ko nkora ibintu byiza bigenda neza. So icyo nshaka rero aka kanya, hari ahantu ngiye kujya, sibyo? Nshaka ko uyu munsi ukora neza. Ugiye kuguma hano wenyine, ngiye kujya muri izo process zose. Mfite n'indi mishinga myinshi, myinshi, myinshi. Mfite imishinga myinshi. Kuba naje ahangaha ni uko hari utundi tuntu mba ngira ngo ubwire utwo tubazo twose. Mfite imishinga myinshi, myinshi, myinshi. So ngiye kugenda, ushobora kugaruka nimugoroba cyangwa ejo, sibyo? Imishinga rero yo ndayifite, kuba nyifite ndayifite. Mfite imishinga myinshi, si ngombwa ko ubimenya. Ahubwo kagende, ndabona bari kumpamagara, sibyo? Ubwo ikindi kibazo uraza kumbwira. Nitegure tugende, uraza kumbwira ibindi bibazo. Mbabarira bikoresha iminota mike, nshaka kwigendera. Ahantu ngiye kuzana udufaranga ndebe ko nabona nka 500 000. Mfite utuntu twinshi nshaka kurara iri joro nkorize. Nawe ukunda gutarasa. Kandi urabizi ko ejo ari weekend, kandi urabizi ejo dufite ibintu byinshi byo gukora. Ejo dufite ibisohoka, urabizi. Abacuranzi bari kuntenguha, Mana yanjye, sinzi ukuntu ndi bubigenze. Noneho umuziki nzawukata, umva. Ugomba kubamansurira, urumva? Oya, nasize ntibahari. Ugomba kujya uryohereza abakiriya aho wabereye umuturage. Abamansuzi nibo mvuze cyangwa ndi kuvuga abakiriya bawe? Abamansuzi baza kwakira Vuga abakiriya. gahoro, vuga gahoro, dore gutuma mbyibushye. Umva. Vuga utinyeganyeza. Ah, ndumva mfite ibibazo byinshi cyane. Bimeze bite? Mbwira ndagusubiza. Ibi bintu rero ndabona biri gutinda, ngiye kubireka nkagendera aho ngaho. Hanyuma Nkajya ukagenda muri usa nabi. Nkagenda muri gahunda zanjye, kuko ibi bintu urabona si amasaha biyavamo. Uhuye na ba bakiriya bawe bakakubona usa nabi. Kibakwire always and always and forever. Vuga utazamura ibitsike. Agomba guhora asa neza, ari smart. N'abo kwa Kibakwire bose, uzi ko tugomba kubimenyereza n'abakiriya bacu bakajya baba bari smart, ku buryo umuntu uzajya babona baje kwa Kibakwire bazajya bavuga ati: "Uriya mukiriya ni uwo kwa Kibakwire, n'ahandi hantu agomba kujya." Uzabatoze n'imyambarire. N'imyambarire. Uravuga gutyo wowe, abakiriya bawe ugomba kubagira abasirimu, bari aho bahora baka bakeye, uburyo tuzajya tukaryoshya byeri, tukaryoshya ibintu byose, bagashikura akaburushete bamerewe neza, bagakata akaziki, ubona baryoshye, ku buryo umuntu yagira sentiment yo kugira gute? Yo kugaruka. Cyane. So aka kanya rero ikintu ushaka kukubwira, ko hari ibintu biri kuntindira. Ikintu nshaka kukubwira, Mbwira ndakumva. Uretse gato kandeba ese ubundi ibi ntibihagije? Ibi birabaye. Ntabwo nari nagusoza. Bisa bimeze bite? So ntarajya kure, sibyo? Hari ikintu nashakaga kugiyorera, ndakomeza ko hari ikintu nashakaga ko tuvugana. Nshaka ko usigara hano uri kumenya ibintu byose. Abakiriya b'uyu munsi, uyu munsi ni kuwa gatanu, urabona ko ntahari. Ikintu nshaka, care mbere y'ibindi byose, care, kwita ku bakiriya. Hamwe nzajya nza nkasanga harashyushye. Ubonye iyo ndi hano ukuntu baba bameze? Iyo ndi hano ubona ukuntu abakiriya baba bishimye, nta bibazo bafite, bana bya bindi byo kunywana inzoga, banywana inzoga n'ibyuya, bagira gutya, bagira gutya. No, ibyo bintu simbishaka uyu munsi. Yego. So Nari birahagije. naguhanagura. Birahagije, okay? Ntabwo ndaguhanagura. Okay, wow, I look so beautiful. Ntabwo ndaguhanagura. Birahagije. Nshaka kukubwira uyu munsi ukuntu biri bugende. Ndagiye, usigare wita ku bakiriya. Hari utu essuie-main nari nakuzaniye, urabona hari n'utundi hariya mu kabati, hari utundi tu essuie-main, urakabona? Yego. Kudukora neza comme ça, ukakazinga neza, sibyo? Umukiriya wese ufite inuze, eh? Urabona ibintu ndi gukora? Uri kubibona ibintu ndi gukora? Ukamufata gutya, ukiga kumufata neza, ukamufata gutya. Urabibona? Ukamuhanagura, ukamumeza neza, Ukamugira neza, ukamugira neza. Uko mbigukoreye niko nshaka ko ubikora uyu munsi, ni kuwa gatanu. Contrôle y'ejo nabonye amafaranga byari bimeze neza, urabibona? Utu tuntu hariya mu kabati harimo twinshi, kandi ugomba. Buri muntu agomba kugira ke, nta guhanaguza ibyuya by'undi n'iki n'iki n'iki, sibyo? Ubwire n'aba bahungu ku buryo abakiriya bacu umunsi baraba bameze neza. Utu tuntu twiteho, utu tu-essuie-main udukoresha akazi kacyo, nicyo natuguriye, ku buryo ndi busanga abantu bose bameze neza, ku buryo babakiriya twari dufite hano uyu munsi usanga bikubye kabiri. Abakiriya bakururwa na ke customer. Ugomba guhereza umukiriya serivisi nziza. Nta mpamvu yo kunywa inzoga ari gushyuha yihanagura ngo meza tissue, ngo meza serviette. No, simbishaka. Watubanye ngutu hano akazi keza. Rero mfite gahunda nyinshi, ubwo ibindi turajya tuvugana kuri telefone. Wanyumvishije, Nadia? Yego. Sawa. Sawa, mabuja mwiza, kiba.